Kadafi murakaza neza mu ijuru, mugiye gucibwa urubanza, nimubasha kurutsinda muraja mu ijuru muje no muri paradizo mubeho neza iteka ryose, ariko nimutsindwa muraja kuzimu mushe umuriro w'iteka ryose. Dutangiranye nawe Roki, ushinja icyaha cyo gutuka umwana w'intama ari we Yesu. Intama rero ni idage buri Yesu we. Roki, icyo cyaha kiraguhamye. Nawe Kadafi ushinjwa icyaha cyo kuba warakoze amabara menshi no gushaka kuba umutinganyi. Amabara yose ashoboka, asura ari bara ntarakora. Cyakoze nsigaje kuryama n'umuntu duhuje igitsina gusa. Icyo cyaha kiraguhamye. Ushinjwa icyaha cyo kwigira ikigenge ugashaka kwigereranya n'Imana, kubera kuvuga yuko kuri iyi si nta muntu ugereranyika nawe. Njye nta muntu wangereranya nawe ku isi. Njye ntabwo ngereranyika. Kadafi, ibyo bintu uri kuvuga biratuma uja mu kuzimu. Nawe Roki ushinja icyaha cyo gukorana n'imyuka mibi na Satani. Nzira n'imbaraga dukura ikuzimu. Icyo cyaha kiraguhamye. Ushinjwa n'icyaha cyo gushyigikira ubujura no kubukora. Yesu ariko nawe yari abizi ko abajura barenze, ku buryo yarebye mu bantu bose bari ku isi akavuga ati ninjya kugaruka sinzaza nk'umunyamakuru cyangwa umuperezida, reka njye nzizira nk'umujura. Ibyo byaha byose biratuma mutaja mu ijuru. Kadafi ushinjwa n'icyaha cyo gukora ubusambanyi. Inyuma ntabwo bigomba kurangira kadahiye. Twarahiye hamaze iminsi hashye. Kadafi, icyiza cyanyu ni uko mudahishira ibyaha byanyu. Nawe Roki, waba uzi yuko isi yenda kurangira ukava mu byaha? Iyi si irimo ibyana, iyi si irimo iki n'iki, ibintu nk'ibyo byiza nyine. Mfitemo umutekano, mfitemo famiye yanjye n'abana n'ibiki. Tumbwira ngo iyi si igiye kurangira buri munsi, nkwereka ko nkwiye kwibanda ku by'ubuzima bw'ejo hazaza n'iki bwa bugingo buhoraho. Umuntu ntabwo abikunda, biramugoye ibyo bintu. Roki na Kadafi mwe mukwiriye gusha mu muriro w'iteka ryose. Kadafi, nawe tena ushinjwa n'icyaha cyo gusebya Yozefu se wa Yesu. Baramubaje ati kuki muri biriya nta kintu wanditsemo kandi uri papa wa Yesu? Aravuga ati bakuzanira isugi twita ukagira ikintu urenzaho wajya wandika Kadafi, icyo cyaha cyo gusebya Yozefu kiratuma ukubitwikwa n'500 mbere yo kugira uje mu muriro. Tena ushinjwa n'icyaha cyo kunywa inzoga no kuzamamaza. So ingufu jini kabisa niyo hawuze biriya nzoga ewana nkisomaho ndetse numva ngeze mu ijoro ritubaze. Nawe Roki ushinjwa icyaha cy'ubusambanyi. N'ubu ariko biri mu bintu nshinjwa, ariko nibyo mani njye. Roki, ntabwo uzi yuko ari icyaha. Wavuga iby'inzu cy'ubuki ntabwo bwaribwe. Kadafi, nawe Roki, ibintu mwavuze n'ibyaha byabahamye bigiye gutuma muja mu muriro w'iteka ryose. None ibyo navuze byose ndabyibuka. Ngaho muje mu muriro muhanirwe ibyaha byose mwakoze, mushe murimbuke. Hi guys, turabashimiye kuba mwarebye no video kugeza irangiye. Mukore subscribe kuri iyi channel kugira muzarebe part 2. Bye bye, peace out.